Yesu ashimwe, shalom. Ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje. Igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, ngewe uri kumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Turatangiye. Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Hayi, ninde uvura abarwayi, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Uyu mwanya we, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu we, haleluya? Ninde mugabo, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde iyo, ninde ukiza ibyaha, haleluya? Nta wundi, ninde mugabo nka Yesu we, haleluya? Ninde mugabo, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde iyo, ninde wamfiriye igorogota, haleluya? Nta wundi, ninde mugabo nka Yesu we, haleluya? Ninde mugabo, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Hayi, ninde mugabo wambambiwe igorogota? Nta wundi, ni Yesu. Ninde mugabo nka Yesu we, haleluya? Ninde mugabo, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ni iyo, nta wundi mugabo mbona ukomeye nka Yesu, ntawe, nta wundi mugabo mbona ukomeye nka Yesu. Iyo, kuko we yaramfiriye, nta wundi mbona, ntawe. Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu we, haleluya? Ninde mugabo, ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo nka Yesu, haleluya? Ninde mugabo? Haleluya, amena. Yesu, ndagushimiye, uri mwiza, ndagukunda. Ngushimiye ubuntu bw'umunsi, ngushimiye kubyuka amahoro, haleluya. Nta wundi mugabo uriho uretse wowe, niwe mugabo nyamugabo niboneye, ukora, uvuga ugasohoza, usezeranya ugasohoza, umugabo utananirwa, umugabo w'intwari, umugabo mwiza udukomeza, udushyigikiye, haleluya, haleluya, uduhaye kubaho, wadupfiriye. Ndagushimiye Yesu. Uyu mwanya Yesu, unyemerera uganze, uganze, uganze ubugingo bwanjye, umutima wanjye, mu mubiri wanjye, ku mazina yanjye. Ngushimiye ubuntu bw'uyu munsi, ndabwakiriye uyu munsi ibyo wazanye, haleluya, ibyo wahagurutse gukora, nuhimbazwe. Uramburiye amaboko, ni wowe Mana ugira neza bugacya bukira, uri umwami, uri umwami mwiza, ntusingizwe, haleluya. Uyu munsi uduhaye ndawugushimiye, utwemereye kubaho, urakoze Papa, utwemereye guhumeka ku buntu, ndabigushimiye. Ineza yawe Mwami itwomyeho, utugiriye imbabazi, uravuze ngo nitubeho, twakiriye kubaho wazanye, twakiriye ubu buntu, ubuzima, ubuzima, guhumeka amahoro, turabyakiriye. Urakoze kuturemera uyu munsi ngo tuwunezererwemo, ngo tuwishimiremo. Urakoze Mwami kuturindira aho turi, mu bihugu turimo n'abo turi kumwe. Urakoze kuturindira mu mazu, wakoze Mwami kuturindana n'abacu n'ibyacu n'imiryango yacu n'abana bacu. Shimwa Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe, Yesu yubahwe, Umwuka Wera ashyirwe hejuru. Umwuka Wera umufasha, ndamukunda cyane. Umwuka Wera, ndagukunda. Amen. Turasoma Abaheburayo igice cya 10, umurongo wa 36. Haravuga ngo: "Kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe." Ndasubiramo: kuko mukwiriye kwihangana. Kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka, muzahabwe ibyasezeranijwe. Uyu munsi wa gatatu w'amasengesho yacu, muri aya masengesho y'iminsi 7, turimo turisengera kwihangana. Nicyo turi busengere uyu munsi wose, kwihangana. Aya masengesho afite intego ivuga iti: "Niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde?" Niba Yesu ari mu ruhande rwanjye, akaba mu ruhande rwawe, umubisha wawe yaba nde? Yaba nde? Umubisha wacu rero ni icyaha. Nicyo turi kurwanya, cya kindi gituma tutihangana, cya kindi gituma tudahagarara aho Imana ishaka. Nicyo turi kurwanya kugira ngo turusheho kuba mu ruhande Imana irimo. Kugira ngo tugume mu ruhande Imana irimo, ni uko icyaha gitsindwa, ni uko tunesha icyaha, imbaraga zo kunesha icyaha zikatwuzura, tukihangana. Sasa ngo kuko uwihanganye, hareruya, kuri uyu murongo wa 36, azahabwa ibyasezeranijwe. Hareruya! Uwihanganye arahabwa ibyasezeranijwe. Urumva ukuntu ari byiza? Ariko ni ukuvuga ngo mu yindi mvugo, utihangana ntabona ibyasezeranijwe. Ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka, muzahabwe ibyasezeranijwe. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Dukwiriye, ni ukuvuga ngo tugomba kubikora, dukwiriye kwihangana, tugomba kwihangana. Erega iyo ugiye kureba, ibyo kwihangana ni birebire. Kubyara abana ni ukwihangana. Reba kuntu indi iryana, si ukwihangana se? Nibutse ikintu cyambayeho nagiye kubyara, reka nceceke. Ni uko kurera ni ukwihangana, kubaka urugo ni ukwihangana, kujya ku kazi, iyi mirimo tugiye kujyaho, gucuruza, kugira gute, abakorera abandi bose, ni ukwihangana. Kwicara, hari igihe wicara n'umubiri ukaruha, ni ukwihangana. Hari igihe biba bitanakunze, utanabonye aho wicara, n'ikibuno bitari kwemera, ni ukwihangana. Hareruya! Kwihangana kurakenewe muri domaine z'ubuzima bwacu bwose. Nkimara kumenya ku kwihangana no kumenya ukuntu nanesha, ngasanga byose bikubiye mu kwihangana, naravuze ngo: "Mana, kuki ngikizwa umuntu wanyatuje agakiza atahise anyigisha kwihangana?" Nkajya numva nicyo bari gukurikizaho, kwihangana. Ese wari uzi ko mu mbuto z'umwuka, mu Bagalatiya 5:22, uku kwihangana ari rumwe mu mbuto z'umwuka tugomba kurwera? Nako kugira ngo imbuto yere no kuba wayiteye, tugomba kwemera Umwuka Wera akaduteramo ku kwihangana, kandi tukera kwihangana, kuko icunga ryera icunga, indimu yera indimu, umwembe wera umwembe. Tukemera kwihangana, twamara kwihangana, iyi mbuto y'umwuka abandi bakaza bakayisoromaho, bakaturyaho, bakarya kuri iyi mbuto tweze yo kwihangana, bakanezerwa, bakaryoherwa. Wari uzi ko tugomba kwera iyi mbuto yo kwihangana muri twe, tukagiramo iyi mbuto? Iri ku mwanya wa kane, kuko habanza urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana biza kuri nimero 4, kuri kane. Urumva se iyi mbuto idakomeye? Tugomba kwihangana kugira ngo tubashe kunesha muri iyi si, ni ukwihangana. Mbese iri jambo dufite ryo hano mu Baheburayi 10 ku murongo wa 36 niho tugiye gusengeramo. Bavuze ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka. Kwihangana bituma dukora n'ibyo Imana ishaka. Kwihangana gufite inyungu nyinshi, kandi tugahabwa ibyasezeranijwe. Reka ndekere aho, ni mu gitondo. Reka dusenge. Ubwire Yesu ngo: "Yesu," ubanza usaba Imana imbabazi. Hari ahantu henshi utihanganye, hari ahantu henshi wagiye wanga, twanga kwihangana, rimwe na rimwe n'imigisha ikaducika, rimwe na rimwe ugasanga turanarushye, tubayeho turushye mu gakiza, ugasanga umuntu ararushye kuko adashaka kwihangana. Ibihe twihangane, hari ibyo tugomba kwihanganira kugira ngo tuzahabwe ikamba ry'abanesheje. Usabe Imana imbabazi, urongere unyuze akayunguruzo mu buzima bwawe, kuko turi kuvuga ngo niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde? N'icyaha nikiranduka, rero kutihangana n'ibiva muri twe, Imana iraba mu ruhande rwacu, turanesha, turahabwa ibyasezeranijwe, ijuru rirarekura ibyasezeranijwe, turagera ku byasezeranijwe, turaba mu byasezeranijwe, kandi turakora n'iby'Imana ishaka, tuba ijuru ritwishimira. Reka ndekeraho. Haleluya! Ndagushimiye Yesu. Uyu munsi turasengera kwihangana, ariko tugirira imbabazi. Umuntu wese arimo aritekerezaho, arimo aribaza: nihe ntihanganye? Ni ibiki byanshize bwo kutihangana? Nihe ntakumviye Imana sinihangana? Nihe ntakoze umugambi w'Imana kwa kutihangana? Aho hose utubabarire. Suka imbabazi, Mwami, suka imbabazi. Niba uri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde? Turimo turarwanya kutihangana ngo bituma ujya kure yacu. Ngo tutihanganye ngo tukumvire bituma tunanirwa, tukabaho ubuzima butugoye, ndetse rimwe na rimwe tunitotomba kubera ko tudashaka kwihangana. Turasenze, Mwuka Wera w'Imana, hanagura buri cyandiko cyose cyaturegaga cy'ahantu tutihanganye, gishye gikongoke. Ahubwo twatuye ubuzima, twatuye kwihangana, kwihangana gusohoza umurimo wako muri twe uyu munsi. Mwami, nisengeye kwihangana. Mwuka Wera, nsukiramo imbaraga zo kwihangana. Nsukira kwihangana mu maso yanjye, nindeba ndeberemo nihangane, nimvuga mvuge nihangane, amaboko yanjye mwihangane, amaguru yanjye mu kwihangana. Mpagarariye imbuto y'Umwuka yere muri njye mu izina rya Yesu. Ibyo ndabyisengeye. Shoboza, Mwami, mu nzira zanjye zose, mwabo mpura nabo, mwabo nturanye nabo, mu bantu nihangane, mu buzima bwa buri munsi nihangane, mu mibereho yanjye, Mwami, kugira ngo mbashe kugera aho ushaka, Mana, mbashe gukora ibyo ushaka. Ndagushimiye Yesu, urakoze. Ngushimiye ubuntu bw'uyu munsi. Uyu munsi nkunitse mu maraso ya Yesu, numufatanije n'ubuntu wazanye, harimo kwihangana. Mwami Yesu, aho nananirwaga nkitotomba, imbabazi zawe, tubabarire. Uyu munsi duhirwe mu nzira zacu zose. Ubuntu bw'umunsi harimo kwihangana. Iyi mpano yo kwihangana, iyi mbuto yo kwihangana yere muri twe, turayakiriye mu izina rya Yesu. Uyu munsi amasaha yawo nyamenemo amaraso ya Yesu, ukureho ibitava ku Mana. Natuye umugisha, natuye umugisha kuri uyu munsi. Uyu munsi uduhire, uhire amaboko, imirimo y'amaboko yacu, uduhe umugisha w'ibifatika, uduhe umugisha mu by'umwuka. Haleluya! Usohoze icyo wagambiriye bijyanye no kwihangana muri twe, utugarure ku rufatiro, agakiza kazima k'umwimerere, twongere duhagarare, dukomere kandi dukomeze urugendo. Urakoze Yesu. Umugisha umuntu wese wateranye, utugirire neza, abankurikira n'abazankurikira, tuzibukire icyaha n'igisa nacyo, ubwo twihangane. Urugendo ruracyakomeje. Wabyukije Eliya uramubwira ngo ntabyuka ry'umutima, urugendo ni rurerure. Natwe tumenye ngo urugendo ruracyakomeje. Hareruya! Si igihe cyo kunanirwa, ahubwo ni igihe cyo kwambara imbaraga no kurya umutsima utunga ubugingo. Urakoze Yesu. Icyubahiro kibi cyo ugumye wumve buri wese aho arasenga, ugumye ubane na buri muntu wese, kandi Mwuka Wera uvugane n'imitima yacu cyane, utwibutse ibyo tugomba kwibuka, dukore icyo tugomba gukora muri uku gusenga, dufungure iminwa dusenge. Ni igihe cyo gusenga, si igihe cyo guceceka. Asante Papa, urakoze Mwami. Uwiteka uduha umugisha, Uwiteka uturinde, Uwiteka uturebe neza, Uwiteka uduha amahoro, Uwiteka ubane natwe. Amen. Shalom. Yesu abagirire neza. Amen.